fashe nyine precaution ziremereye cyane hakaba rero ni giye cyo cy'ubushyuhe bakunda kwita sama ari gusanga nyine abantu bambara leje ari nacyo giye wese turimo sama yongera ngo turimo nyine turimo ubugugu usanga abantu nyine baregeje boroheje utwenda turi light amabara meza akenshi ariko bakunda kwambara umweru amabara aya mabara muri sama muri sama ni umweru akenshi koko izuba bari ryinshi kandi umweru mu bigize imyambaro y'imyeru cyangwa se materiale bakoresha bakora imyenda y'umweru hari irimo anti soleil ikunda kuba nyine yagabanya abantu ubushyuhe nyine bugera ku mubiri w'umuntu impamvu rero bon duhereye n'impamvu wenda abantu banambara imyenda bisanzwe dutandukana n'inyamaswa abantu bambara kugira ngo turinde uruhu rwacu iryo zuba n'ubwo bukonje tunarinde kandi n'izo bakteri zishobora kuba zajya ku ruhu ariko tunambare kubo turi bo hari uwambara kugira ngo agaragaze sitati ye urumva nk'umuntu nyine uri umuntu nyine ukomeye ibyo yambara si kimwe niyo ari mu minsi isanzwe hari uwambara kugira ngo nyine yishimishe abantu bakora fashion hari abambara nyine kugira ngo bagaragaze mood barimo umunsi ku wundi hari ibyo rero bituma n'ubundi bambara imyenda mu buzima busanzwe muri iki gihe rero turimo cy'izuba cyangwa se muri sama usanga kenshi abantu bambara nyine imyenda yoroshye imyenda yireje akenda nyine katakubangamira katagufashe cyane katakurekuye nanone cyane abantu nyine bakunda no kujya muri za vacances mu gihe cy'ubushyuhe nibwo abantu nyine bafata umwanya akakabutura akajinks koroshye amasandali amasunglasses bakambara nyine ibintu nyine bijyanye no gutuma abantu nyine bajyana na bya bihe ibihe uko birimo ntuhere mu nzu ntiwihebe yagujyanishe n'icyagiye n'ubundi umuntu abagezemo kugira ngo we akenshi akunda gusohokera ngatandukanye urabizi ko bijyana n'igihe nyine umuntu akirekura akagenda nyine ameze neza mu mafoto turi kubona abantu benshi n'abadukurikiye bari kubona n'abazungu ese ibi ni umwihariko w'abazungu cyangwa natwe abirabura cyangwa se abanyarwanda birahari ko abantu bashobora kwambara bitewe nuko ikirere kimeze cyane wenda abangabo hanze turabyumva cyane hari abatangiye kubyumva urabizi yuko uko isi igenda itera imbere niko nyine n'umuco nawe ugenda utera ugenda nyine wunguka ubundi bumenyi ko tekinoloji iza igenda izana n'ubundi n'ibintu bishyashya nina habara hari bahindura imibereho cyangwa se bahindura ibyo bakora bijyanye bajyanishije n'ikirere kuri kimeze ngira ngo urabona aha ngaha ni muri white party izi ngizi ngira ngo zijya zikunda kuba mu gihe abantu baba bahura bajyanishije n'ubunini n'igihe turimo bakunda kambara imyenda y'umweru bakajyanisha nyine n'igihano ugeze nk'ubukwe uzarebe abategura ubukwe nanone mu gihe cy'imvura si kimwe no mu gihe cy'ubushyuhe usanga kenshi mu gihe cy'imvura bakoresha amatente ari indoors cyangwa se imbere mu nzu mu masaha rero bakorera ubukwe no mu matente ariko mu gihe cy'izuba ubukwe bubera hanze usanga ari muri jardin niyo ari tente ugasanga ni agatente gato kanyuramo umuyaga n'inaha birahari ariko ntibyagera ku kigero cyo hejuru cyane nko hanze ariko abantu uzabibona kuri ubu ngubu usanga abantu bambaye ibintu nyine byoroshye biri light amapati n'abakora modeling cyangwa se abakora kwerekana imideli bajya bagira ikintu bakerekana imideli nyine yo muri sama yoroheje utuntu nyine tw'udusengeri amakabutura hari n'abakora modeling berekana nyine imiterere yabo usanga rero bigenda biza ntabwo biragera ku kigero cyo hejuru cyane kuko n'undi bari babitangiye imbere yacu ariko n'ubu ngubu birahari usanga abantu nyine bahindura nyine imyambarire bajyanye n'igihe kirimo ubu ngubu nk'ubu urabizi hari amakoti twabitse n'amapantaro twabitse turimo turambara ibintu byoroshye tukiri kuri ibi bijyanye n'imyambarire ratifa hari uburyo by'umwihariko hano mu Rwanda usanga umuntu yambaye abantu bagahindukira yeye bakavuza induru uvuze ko muri sama abantu bambara udusegeri dukabutura ariko hari ahantu utacambaye ugasegeri nyine turabikora turabyambara ariko hari n'igihe twe tugenda nyine deep cyangwa tujya kure cyane hari ukuntu umuntu yambara bijyanye nyine n'igihe gihari ukabona n'undi nawe yakabirijemo cyane ejo bundi wabonye amafoto y'abana ba graduatinze y'abakobwa ariyo yatumye abantu bavuga cyane baraniyogeza yewe n'ejo bundi kiriya kiganiro wabonye ko ejo ngende n'amajoro guhakana ko atari mu Rwanda ariko ejo universite ya UTB yarakonfirimira avuga ati bariya abana ni abigaga iwacu n'ubundi sinazira ndangagaciro z'ikigo cyacu urukumva cyane ko babikora wenda ku munsi wo graduating hari igihe rero twambara dufata umuco wo hanze ariko nabwo tukagendamo cyane tugakabye tugashyiramo nyine ku bwisanzure ngira ngo urabizi amafoto ya wa mukobwa nanone yagaragaye ngira ngo umwaka ushize umwe wagiye mu gitaramo mu bitaramo rero abantu bakunda kwiyambarira ku bintu bishakira Diane akambara uko ashaka akavuga uko ashaka akagenda uko ashaka it's okay it's fine nta kibazo ariko hari igihe nanone hazamo indangagaciro z'ahantu uri
uriwe ndetse na societe hari giye rero usanga ababyeyi cyane cyane badukuri bavuga bati wakabije wari kwambara kugeza hanga ariko wakabije hari n'abatabyita bavuga bati it's okay isi niho igeze wibangamira umwana wibangamira iki ariko hari ababyambara bagakabya hari n'ababyambara bagashyira mu rugero kugira ngo dukure mu rujije abantu badukurikiye ni ryari noneho ya myambarire umuntu ashobora kuvuga ko yabangamiye umuco w'igihugu runaka biba byagenze bite nkuko nyine ubizi buri gihugu kigira umuco kigenderaho mu muco rero w'igihugu habamo imyambarire iyi ngiyi twambara uko nambaye uko wambaye nawe dukurikije uko yambaye habamo imivugire habamo ibyo kurya habamo uko bakora ndetse n'ibikoresho bakoresha mu kazi kabo ka buri munsi iyo rero ryaterambere rije rikaza muri ya mico n'ubundi babandi bamaze imyaka igihumbi n'igihumbi ndaguha urugero nkanjye ndi umusilamu kazi ushobora gusanga ibi ngibi byasa nk'abitandeba kubera imyemerere yanjye n'umuco wanjye na karande yanjye twari gusoza nkubaza ngo uri gushishikariza abantu kwambara stama wowe wayambaye nyine ubwo ibi biri umuco ugera nanone n'imyemerere ha handi wa muntu afite imyemerere ye urumva yumva atarengaho yumva ibangamiwe n'iterambere cyangwa se n'ikindi kintu uwo ntago bimureba nako nanone n'uburenganzira bwa wa muntu mu gihe wa muco utamubangami mu gihe ya myemerere nta kibazo iza kuza kugera gute itaza kuza kuba affected ngiye nka Latifa hano uri kubivuga ushobora kuba ntakwambara agakabutura n'agasengeri ngo ujye ku mazi sibyo ariko simbuze Liliane mu gihe cya sama ejo bundi ni mu kwa karindwi uri kumva hari iminsi mikuru hari ubukwe muzataha hari iki nose umuntu ategura akabushyira ku mazi ntabwo muzabutaha muzabutaha ariko muzabutaha mwambaye urebe n'abantu bantu iyo bashyizeho ngo dress code naga ategeka ngo ikabutura n'isengeri oya ari bushyireho umweru ari bushyireho umutuku ari bushyireho ikirazo cy'umukara ariko ntari bubategeke ngo mwese muze mwambaye ariko twirengagije ko mu muco nyarwanda ibyo bintu bizira nabikubwiye iyo haje mu muco n'imyemerere hari ibyo tutazagera gute tutazakora ariko hari abantu bavuga bati ngiye ndi nile nta muco nta myemerere mu mbabarire ntacyo mu kihe gihugu umuntu aba ari ku isi aba ari mu gahuguke hari n'igihe usanga uwo muntu udafite imyemerere n'umuco atari wubangamiye atari wubangamiye sosiyete ahubwo wa wundi ukuntu abyumva nose riri wambaye agapantaro kawe ka mama na sandari n'agakoti urigende nta muntu ubangamiye usanga rero akenshi ibi ngibi tubijyanishije n'imyemerere ndetse n'imyumvire y'abantu hari abo bibangamira ariko normalement ibi ngibi bitakabaye bibangamira abantu kubera yuko n'ubundi nta muntu bategeka n'uburenganzira bwawe n'ubushake bwawe iyo rero ikirere gihindutse tukava mu bukonje tujya mu bushyuhe duhindurana n'ubundi n'ibyo byo kwambara ndetse n'akazi kacu ka buri munsi hari usanga hari ibihinduka hari abataha kare hari abafata konji nk'uko ubizi bavuga ati muri iyi sama ngomba gufata ukwezi kumwe nkajya ahantu ku mazi nkaba naruhukana n'umuryango wanjye biterwa rero na za mpinduka zikiri ni ukuvuga ngo inama yawe ku bantu badukurikiye ni uko bagomba kugendera ku mihindagurikire y'ikirere banahindura imyambaro ariko batabangamiye imyemerere yabo n'umuco wacu urakoze cyane Latifa urakoze cyane wikendi nziza kandi nawe wikendi nziza twitaye ko wenda wambara igitambaro nawe nugera ahantu uzirekure iyo ndi mu rugo ndagerageza reka rero dushibire aho twabanye mu makuru yacu andi makuru ni ku isaha ya 12 z'umugoroba ndetse no ku isaha ya 3 kandi aka gace kazajya kagaruka buri munsi kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu ariko twibanda ku ngingo zitandukanye harimo politike ubuzima ubukungu ndetse n'ubuzima busanzwe nk'ibyo twaganiye kuri uyu munsi njyewe nari Liliane iradukunda mukomeze mugire ibihe byiza